Irasumye nyine iyo ndaya uri kukwandikira ngo iragukumbuye. Ngira amatsiko yo kureba umukobwa uri kwandikira ngo shiri ndawukumbuye. Ngiye kubasaba mwarasomanye, mwakoze ibiki, mwararyamanye. Mwite Nyambo Jessica, umukobwa akuza akunda kotsa runonko, akaba umushumba w'inka, akaba umukinnyi w'ingeri zitandukanye. Umukobwa akuriye mu burasirazuba, ubu akaba ari umwe mu beza muri sinema nyarwanda. Ni umukobwa w'agatangaza nk'uko benshi bagiye babigarukaho bagira bati uyu mukobwa nasanzwe, nk'uko nawe yakomeje kubigaragaza muri sinema z'ingeri nyinshi zitandukanye yagiye agaragaramo. Ese uyu mukobwa ni muntu ki? Yatangiye ryari? Yabigenje ate kugira bicyamamare ndetse abe n'umwe mu beza mu bagizweho muri sinema nyarwanda? Byose tugiye kubigarukaho muri iki cyegeranyo cyacu kandi cyanyu. Iyi ni Rio Plugin, tubahaye ikaze, tubibutse kugukanda ku ijambo subscribe. Byoroshye, ni hasika tu kuri buto y'umutuku, mudushyigikire ubundi mudutere imbaraga tujye dukomeza kubagezaho byinshi ibiganiro bigezweho nk'ibi byiza kandi binogeye amatwi. Tubahaye ikaze. Nsubanura iki kirenze icyo nabonye? Ushaka kunsubanura iki kirenze icyo nabonye? Umunsi umwe yaragize ati icyakora Yesu agira neza wanzanye Kigali. Amazina yiswe n'ababyeyi ni Nyambo Jessica, umukobwa uturuka mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Kirehe. Wabonye izuba ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa kane 1999. Ubwo uko wabyumvije neza, afite imyaka 25 yonyine y'amavuko. Umukobwa ukomeza kugaragaza ko akunda icyaro yaturutsemo ndetse agakunda n'ubuzima bwaho. Akanakomeza avuga ko ikintu cya mbere kimutera gukumbura aho yaturutse ari mama we akunda cyane, anatekereza cyane akarira. Amashuri y'abanza nk'ibisanzwe yigiye Kirehe nk'aho bari batuye. Amashuri yisumbuye yayakomereje Rusizi. Ibyo akomeza avuga ko byari bigoye bitewe n'uko harimo intera y'amasaha 9 aturutse Kirehe yerekeza Rusizi agiye ku ishuri. Nibi navuga neza ko byari bigoye byanatumye adashobora gusoreza amashuri ye aho Rusizi bitewe n'urugendo rukabije ndetse rwari rugoye, aho yahinduye akajya kuri Kayonza Modern School akahiga imyaka 2 yarasigaje ngo arangize. Ibi nabyo yavuze ko bitamubereye urugendo rworoshye, dore ko yavuze ko yagowe cyane n'uburwayi bukabije, dore ko yarozwe bikomeye cyane. Ubwo yajyaga gusobanura bagenzi b'imbere ku kibaho akabikiraga burundu, ibavuga neza ko ari ibintu bitoroshye ndetse n'urugendo rukomeye yanyuzemo ikayunza Modern School. Ubwo yari asigaje amashuri 2 ngo arangize, gusa ntiyacitse intege, yakomeje guhatana n'abandi bose, birangira acitse iyo ntambara yarwanagamo asuza amashuri ye nk'abandi bose biganaga muri iyo myaka. Ese Nyambo Jessica wita Aime, tuzi ko izina rya Miss Nyambo yatangiye urugendo rwa sinema ate? Reka nabyo tubirebe. Oya wagarutse ube kiri ngongo wabo mwa kiri wakoze nyine ubu umeze neza na cyose mu gihe pipi cyose mu rwego cy'umutse cy'imagakishije kije za biso. Ubwo twari mu mwaka w'2021 COVID-19 nibwo umukinnyikazi wa filime nyarwanda ukomeye cyane uzwi ku izina rya Mutoni Asia yabwiye Nyambo ko afite imana ikomeye cyane yo gukina filime ndetse ashobora kubigira umwuga. Ibi nabyo Miss Nyambo ntiyatinze kubyumva kuko nawe yabyiyumvagamo cyane, abona ko abishobora. Niko gutera intambwe nawe yegera cyane bamwe mu bakinnyi bakomeye cyane ba sinema nyarwanda, niko kumufasha abikirangirire. Ubuhanga bwe mu gukina filime nibyo byamuheje amahirwe yo gukomeza muri filime zitandukanye zirimo The Message, filime ye ku giti cye, My Heart ndetse na komedi zica kuri Big Mind. Si ibyo gusa kandi, ajya gutangira gukina filime nyarwanda ku buryo bweruye, yamenyekanye muri filime yamugize ikirangirire izwi ku izina ry'umuturanyi ya Clapton Kibonki, ari nabyo byamuhaye amahirwe akomeye cyane yo gukomeza kugaragaza impano ye, akamenyana n'abandi basitari bakomeye cyane barimo Kiraman, Dr. Nsavi ndetse n'abandi bakomedi ndetse n'abakinnyi ba filime bakomeye cyane mu rugaga rw'imyidagaduro hano mu Rwanda.
akimara kugera i Kigali ikintu yavuze ko cyamugoye n'ukwambuka imihanda ibakomeza avuga ko yambukaga agendeye ku bandi bantu ubwo yabonaga umuntu yambutse nawe akamukurikira bitewe n'uko kwambuka umuhanda byamugoraga cyane kubera urujya n'uruza rw'ibinyabiziga bihora bitonze umurongo mu mihanda y'umujyi wa Kigali. Byongeye kandi yatangaje ko ikindi kintu cya kabiri cyamugoye ari amasaha yo kuryamiraho byamugoye cyane dore ko yari amenyeye kuryama isaha y'isamuya z'umugoroba naho mu mujyi wa Kigali akaryama hafi saa saba n'igice z'umugoroba. Ikindi kintu ushobora kumenya kuri Miss Nyambo nuko na tatuwaje afite ku mubiri we ndetse n'amaherena yambaye ku matwi cyangwa se handi hantu abandi basitari basanzwe bipfumuza mu rwego rwo kugaragaza umwuga ndetse no gushimangira ko ari abasitari nk'uko tubimenyereye. Ikindi kintu wamenya kuri Miss Nyambo nuko yavuze neza ko role yose wamuha muri filime yayishobora ndetse akayikina neza uretse gukina avugira hejuru by'umwihariko atungana dore ko mubizi neza ko akunze gukina yivugira tuje. Hey, ni Photoshop. Hanyuma kakubwanga kumbubiye mwagiranye nayo ni Photoshop. Ako mwatugize injiji, mwatugize abantu badatekereza. Uraho biriko mbese nanyenzi ngo mfite sharumwe baruta mwerukumufite. Ese waruzi neza ko Miss Nyambo yaba zikuragira? Nibyo koko nk'abandi bashumba bose Miss Nyambo yivugiye ko yikundira ibitoki byokeje. Ibijumba byokeje byaba umwihariko bikaba byokejwe muri runonko kuko aricyo kintu yaramenyereye cyane bakuraga iyo babaga bari kuragira. Ese Miss Nyambo nk'abandi basitari bose yaba afite umukunzi? Reka nabyo tubirebeho. Ufashe nyine ari kunca inyuma bita nyine mbimwihorera kuse ibintu bibaho bien bimwe akinye mwawe nyine amuri hejuru. Inkuru ya y'urukundo nuko yarangiye. Miss Nyambo umukobwa ukiri muto yatwaye igihembo gikomeye cyane kizwi nka Best Artist of the Year. Iki ni igihembo gikomeye cyane baha umukinnyi w'umwaka wahize abandi yarahanganyemo n'abahavu Jeannette nyiri filime y'uruhererekane ikomeye cyane izwi nka Imanga series ndetse na Inyindi Aisha nawe ukomeje kuba ikimenwa na bose muri sinema nyarwanda bitewe n'ibikorwa bye bituma akomeza kwigarura benshi mu banyarwanda bakurikira ibijyanye n'ikinabutumwa by'umwihariko abakunzi ba comedy mu Rwanda. Ubwo Miss Nyambo yaganiraga n'inyarwanda.com yatangaje ko yishimiye cyane intsinzi ikomeye cyane yo gutwara igihembo cya Best Artist of the Year kuko ari intambwe ikomeye cyane ndetse anagaragaza ko yishimiye cyane ndetse anashima cyane abakurikiranira hafi ibihangano bye acisha ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye harimo YouTube, Instagram, Twitter ndetse n'indi miyoboro itandukanye acishamo ibihangano bye bya buri munsi. Yanatangaje ko ari intsinzi ikomeye cyane igiye kumutera imbaraga mu byo akora kubwo gutwara kiriya gikombe gihabwa umukinnyi w'umwaka kandi anagaragaza neza ko ari intambwe ikomeye cyane irakomeza kumwongerera imbaraga bitewe n'uko ari wo mwaka wa mbere yaranakoze atangiye gukora ku buryo bweruye umwuga wo gukina filime nyarwanda. Ikindi kintu gitangaje ushobora kumenya kuri Miss Nyambo nuko atanywa inzoga kandi yarakoze mu kabari aho akomeza avuga ko yahembwaga igihumbi ku munsi ubwo byumvikane ko yahembwaga ibihumbi 30 ku kwezi. Tugeze ku musozo w'icyegeranyo twe twabateguriye ni icyegeranyo cyiza twabateguriye kuko ucyumvishe wese gishobora kugeraho cy'umuvana ndetse naho kimugeza yemwe kikagira byinshi kimurinda. Iyi yari yiriyo plugin. Twongeye kubashimira mwe mwabanye natwe muri iki kiganiro cyacu kandi cyanyu tunabararikiye n'ibindi biganiro dukomeza kubagezaho mu masaha ari imbere. Mukomeze kugira ibihe byiza.